kazi garansura umugabo bizahera he bizatangira biti kiretse utegira amatsiko urebe mu uyu mugabo kunazarira nk'uruhinja tukamugirira impuhwe ayiwe nugomba kubura mu gace gasuza ifilme nibuka neza ngo zirarazishye uyu mugabo yajengereje umugore umugore n'inda nyinshi zimaze kuvamo amuraza hansi yamuzaniye yihabara mu rugo kandi ngo bariganye bari abacuti ese abantu bajya bakundana bakajya no muri fiancé bakundanye bashakana bagashwana imana igi dutabara nabo bazidisinga ejo zazayikoreye biki ihatse iki ni filime iryoshye kubi aba batubwira ngo tuzane filime z'inzungu inzungu twarazirambiwe nazo ziba hano byongera muri cano habaho n'inkuru ziryoshye z'ubwenge kweri ziruta n'ayo mafilime kandi singubeshye uzagerageze wumvimo uzambwira inyuma yego reka twitangira agafilime twashoje umugabo wamaze kunywa icyayi nyine umugore yamwinginze undi yansi ari mu modoka telefone ye yarahamagaye ndetse zose zahamagariye rimwe yari amakuru aturutse ku bantu baziranye ngo iby'umugore yavuze wabibonye umugore wawe yamaze kuguteza isi yose umufata nabi cyane ngo uramukubita ngo uzane n'amahabara mu rugo niko bimeze ngo nguki ngo umugore uje abeshya ariko tipe no kujya ku kazi ntiyari akigiyeyo yahise agihuza imodoka dore uko byagenze umugore yinjiye arimo kuririmbira avuye mu rusengero ari mu mwuka ngo yuwayawe umugabo na yahise amwikiriza warfa ayewe amuvugiraho ngo bere wahisemo siko bimeze uragenda ujya kuri televiziyo y'igihugu imbuga nkoranyambaga za byabisamiye hejuru niwo mwanzuro wafashe umugore kiri mu mandazi ataramenya ibyo umugabo ari kumubwira nibwo yahise yikorera amaboko nyagasani ndapfuye noneho aha kwijijisha umugore ashaka kwiruka umugabo aramucakira uhitamo gufata ishusho yanjye ujya kuyisiga icyasha ujya gusiga umwanda izina ryanjye kuri televiziyo y'igihugu umugore ngo bebe ngo bebe ngo ndagusobanurira nyine umukozi w'imana yari arimo guhanura nyine hari iyerekwa yarebye nicaye mu bakirisito arimbonamo atangira kumanurira aha pasiteri abona iyerekwa wowe ukikiriza ukavuga ngo nibyo yego nibyo umugabo agomba kuniga umugore akabaza ngo kize nyine akabaza ngo nyicire icyorubozo nikiriza ngiye kukwereka icyo ndicyo umugabo yibukaga ko iyo story umugore yavugiye mu rusengero yageze ku bantu benshi n'amabloke yabyanditse n'imbuga nkoranyambaga n'amacano umugore akamubwira ko ngira ikintu navuze nikirizaga gusa numvaga ibyo ari kuvuga aribyo ubundi ntiyari kumva kumwumva kumukubita yamusohoye hanze afungura urugi afunguza na porutaye ngo bamusohore hanze mebele yicaye inyuma ya porutaye kugeza mu gicuku bobi aragarutse rero yiviriye muri gahunda ze yasanze shimegiwe yicaye inyuma ya porutaye atangira amubaza undi akamubwira ngo ameze neza nta kibazo birangira amubajije cyane undi atangira kumusobanurira ibyabaye amubwira ibyabereye mu rusengero n'ukuntu yavuye gusenga n'ukuntu umugabo yamusohoye bobi aramubwira ngo ahaguruka atangira gukomanga byarangiye undi yijuye porutaye ifungurira bageze mu nzu rero nibwo ryahabara ngo ni Stella ryese rivugira hejuru bari ku mezi birira ibi byibushye kweri ariko sheri ngo ariko sheri uyu sinari nzi kwa mwirukanye ahagarutse ati murumuna w'umugabo yahise arakara ariko ubundi bamukubwiye ubundi ufite ubwenge butekereza urumva ibintu uvuga mu rugo rw'abandi umugabo yahise ahaguruka obera ufite ikibazo nyabaki sheri wanjye uramubwira ibintu nk'ibyo wowe mu rugo rwanjye ngucumbikiye uzi ko ngiye kukwirukana ukazasubira iwanyu ayiwe ibintu nushaka ko papa byivangamo n'akazi kawe undi arahabuka bateranye amagambo umuntu na murumuna wenyine sheri ratabihoreye ayiturize ko bwanjye n'umwana wacu uri mu nda bebere yabaye nk'umusazi rero ahita agakubita urushyi batangira kumukubita n'amukandagira batangira kumubuza ahubwo iyo bamureka agakubita ishyano ariko disi gukiza biba ari byiza inzu yose ntibari borohewe bamaze kugera mu cyumba rero mebele yumvishe mu nda hatangiye kumurya iyo ari indi nda igiye kuvamo umunsi ukurikiyeho juli yaje mu rugo uretse gato ngo inda yivamo yego nyine umugabo aramubaza akanamukubita oya ibi ntabwo nabyihanganira bigomba kurangira ntufite videwo z'ukuntu byagenze z'ukuntu yababaye n'ukuntu inda ye igiye kuvamo bamujyanye kwa muganga yego ndabifite binyoherereze undi abimwoherereje rero undi yahise abyoherereza se twibuke ko se ari bosi w'uyu mugabo wo muri uru rugo tipe yagombaga guhiterukanwa mu kazi kuko se w'uyu mukobwa yanga nk'umuntu urenganya umugore wengaza agaciro kumufasha niko byagenze se tipe yinjiye mu kazi rero akubitana n'ibaruha dore amagambo yerekerejejwe ibaruha kwe ntitwabasha gukorana muri kampani yacu n'umuntu ukubita abagore kugeza ubwo akuye iminda niba izina ryawe utaryitayeho twebwe twiteye ku izina rya kampani mana yagiye ushinzwe amasoko uba uri umuntu ukomeye ntabwo ibyo twabyihanganira bose afite sitori yose y'uyu mucamo n'ibyo ku mbuga yarabibonye n'ibyo wamupasiteri wamuraburisha hari aho ujya gusenga ngo nyine bakabinyuza kuri televiziyo bikaba byakuraburisa mujye mwitonda bishakira inyungu kugira ngo abakirisitu bazase cyangwa wenda bagamije ibyiza ntawamenye wowe rero ukagenda ukavuga ibyo byose ku ruhame kuki batakujyana mu cyumba ngo bisobanure bakagutega amakamera wumva rero turakwirukanye nta n'ahantu uzabona akazi muri iki gihugu tukwirukanye tutanaguhimbye uzajye kutureka hita usohoka hano muri ofisi utange n'iri ofisi ashaka kwinginga umugabo ntiyoroshye uyu mu bosi undi yagarutse mu rugo rero avuze induru ntunyirukanishije ngaho ishime
materano yavuye mu cyumba hejuru muri aka kanya Mebel niwe byose bari babigeretseho we yararambiwe uyu mugabo yabaciye amazi asubira mu cyumba ngo nibaze kukwirukana undi niwe yasubiye mu cyumba nyine Stella atangira kumwihanganisha ihabara we hari amafaranga ufite kuri konti ayo twaza yakoramo business sheri niko byagenze ninjuro umugabo asinzirishye yaguye agacuho Stella hari igitekerezo cyamujemo yateye imibare iki kigo cy'umugabo bakirukanye mu kazi ubu ntacyo kivuze abenshi banerete bafite icyo bamurusha uyu ngomba kumurya amafaranga ngomba kwisubira ku mushere wanjye nikundira nimero 1 yatangiye gushyira igitutu mu jamariro amubyutsa undagikanguka kiri mu bitotsi rero akiri mu bizunga nibwo yatangiye kumubwira ngo nyereza amafaranga hari umucuti wanjye uri mu Bushinwa imari igomba kuza vanjye mwitangira gucuruza undi ngo ariko ibyo tuzabivuga nejo terarikaruma wapi urimo kumusaba ngo miliyoni 6 ubu ndaravuga ngo ngiye kuguha ebyiri ariko uri kuburetse n'iryamere umugabo wagukunze buryo ngo ntacyakwima disi Stella yaremeye miliyoni 2 se n'inkeya undi afata telefone arayamwoherereza arongera ariryamera amuryama ku bibero nyine so ubunyonyosi sibwo mesaje ngiye nyuma yakanya muri telefone ya Stella Stella kireba cyari nk'igitangaza nk'amanya imanutse undi yibeshye yongeyeho 0 aho kohereza miliyoni 2 zabaye 20 yagomba guserebura musukuriye mu gitondo undi yarasezeye tiratangira guhamagara abashuti be ngo bashacyane heza kuryohereza atangira guhamagara shiriwe bibogari yikundira muri saro rero ubiro na shiriwe barimo kubwira Mebel kari bavatiwe gahunda yose kwirukanisha umugabo we mu kazi Mebel byaramubabashe koko kari wo tugahurira gasi Julie aramubwira ngo ariko si uri mu biki ko mwize ibintu bimwe nge nabwira dati ngo papa wawe ninde ngo ni bose umugabo wawe undi arumirwa nge nabwira dadi akaguha akazi uriya mwanya uracyari ndabizi niba ari kumva bikurimo Mebel yabonaga ko urwo nta kintu rurimo yagombaga kwemera hanze rero uri seri yabaye nk'umusazi aza yiruka yari yavumbuye ko yoherereje ryahabara miliyoni 20 aho kohereza ebyiri yaje yiruka nk'umusazi cyo n'ama maguru abazo uwo bahuye wese ibiti n'amabuye arimbura Stella ari hehe Stella wagiye mu gitondo yabazaga umugore we abagore baragoye uya parking ibintu byo byose aragenda ngira ngo wenda mwagiye nko kuryoshya ku masi ngo ibikapu bye nyagasani yagombaga kwiruka yarasakuje Stella umuntu usari ubu bati burera byari ukwikorera amaboko nta kindi uzi ko yarasigaranye miliyoni 20 kuri konti zose yazohereje uriya mukobwa nta n'igiceri cy'ijana ubu ngo bafite n'akazi ntakafite byose yirukaga nk'umusasi umunsi wo kuryo niko byagenze hagaragaye Mebel yagiye gukora interview y'akazi nyuma agarutse mu rugo asa nk'umuntu ujijisha wihebye nk'aho byanze gucamo ubu Biola na Julia bari bafite amatsiko ese byagenze bite akazi yakabonye cyangwa yarabajijishije ahita asimbuka nabonye akazi nyagasani mbega byiza barahoberanye ubu felicitasiyo muri cyo gusakuza mu rugo rwanjye ibi ni ibiki se baramutera siteresi nizo yifitiye ni nyinshi umugabo sinshaka urusaku kere mu rugo rwanjye umugabo wanjye mwiza urunagara urusaku ibi ngibi ugiye kubikunda nawe birakugwa neza umugore wawe urukundo rwawe rw'umutima wawe rubavu rwawe umugore wawe mwiza yabonye akazi nta nubwo ari akazi gusa gashiriritse ni akazi gahemba neza w'icyo wakavuze ugomba kuvuga ngo urakoze Yesu urakoze Mana uvuge ngo noneho ubwo ugiye nta kazi mfite umugore wanjye uhise umukoreramo yabonye akazi azajya agura ibiryo ahahe akaboko kave ku isahani kagane ku munwa tubisikane muri tuwareti famiye yacu ibeho neza muri ako kanya tipe mu maso yari abaye nk'umuntu wanyweye igikoma cy'umurwayi umugabo kubyakira yaratarabikurura muri umuntu w'umugabo abwira umugore ariko ubundi kuki wa makuru yawe yatanga nabi wajya utanga amakuru neza mubwira ubwoko bw'akazi wabonye n'aho wabonye akazi nyine mubwire ko kampani yaguhaye akazi ari ya kampani yamwirukanye mubwire ko umwanya baguhaye ari wa mwanya uyu mupayiroti bamwirukanye kapiteni w'ubwato ubu ngubu ari wowe yego nibyo ibyo muri uyu mutipe avuze byose ni ukuri rata mugabo wanjye niko bimeze washatse wa mafelicitasiyo tugaserebura komeza ushima uwiteka nanibagiwe n'imodoka iya modoka kampani yakwatse washubije ubu nijye bayihaye ubu nijye nyifite kontaki noneho kandi iriya modoka ntabwo wemerewe kuyegera urumva mugabo mwiza cyokoze wenda ushobora kujya uyinyogereza umugore ko bigaragara ko agiye kwihenura ko umugore agiye guhinduka ayiwe mbere yuko njya kujya ku kazi uzajya ushobora kuzajya uyimanagurira sibyo ariko kwitwara hoya ndabizi ko mbujije kukwegera ariko mu kuboko umbwire ngo felicitasiyo umugabo yanze ku kuboko abandi ngo anti Mebel felicitasiyo nibo bamuhaye felicitasiyo aba bandi aka gakupure gato yakinyiga guhuma nyine k'indoririzi kari kureba uko zubakwa tipe yagombaga kuvaho n'ikimwaro yasubiye mu cyumba ibibazo byamubanye uruhuri yaribazaga mana yanjye ibi ni ibiki uri kumbaho kameza nyicurikiyeho mu kanya nko guhumbya ibintu byose ngo ubutunzi bujya buguruka bukamera amababa Mebel n'aba bacuti baka gakupure gato rero bari bakirimo guserebura ngo ngiye kubatekera ngo mwimwicare mutuze turananywamo dore ko zimara rwuga atangiye guhinduka ku mugabo nyagasani nyuma y'icyumweru bari barimo kumwishyuza amafaranga y'inzu arimo kwinginga nyiri inzu nyiri aya mapartoma baba mu nyine
Mebele no yesa soka yigize nk'umuntu urimo kuvuga kuri telefone yatangiye kucyuki cy'aseri y'iryagagura kweri yigize nk'umuntu kuvuga n'umukomisiyoneri ibe imyunzu ishobora kugira ibyumba binda birenga bitatu ifite iziko rinini gikoni kifatika kigisirimu salo yo ntacyo nubwo yaba ntoya ifite n'amabarasa n'amajariti nubwo yaba semi detached ari nka twin house nyine jimere tipe rero webye bya mucanze twicyo ko nta kintu asigaranye none se sheri urashaka kwemuka unyise nguke ngo sheri amenyeshe n'agahararo ndashaka kwimuka nyine hano amafaranga yashizemo kandi nawe nayo kwishyura ufite ngiye ngomba kwimuka nkigira iwanjye umugabazi n'igitekerezo none se sheri wakishyuye hano iryo zina nari kubujije wakishyuye hano se ko ari heza nkaho ushaka hano ntihahenze cyane nyine ibintu sibye ah Mebele yamukomeye amashyi zigo kuva dushakanye aribwo uvuze ikintu cy'ingenzi uvuze ibintu byiza hamagara umunyamategeko ahindura amazina kuri kontra kuri amazina yawe ashyiri hayanjye ninge nzajya nishyura inzu ntagarura amazina yawe rigomba kwandikwaho itonde umugore yahindutse umugabo nta n'ipfumu yafite yagomba gucisha make ahamagara umunyamategeko ngo ahindure ayo mazina amazina yaveho hajya amazina y'umugore kuri kontra umugore amaze kunywa icyayi ahita ahereza igikombe njyanira ibi ngibi mu gikoni uhita unsokana n'imfunguzo z'imodoka kontaki umugabo atangira kumirwa isimira mu ituro naho umugore yahindutse arahaguruka kugira ngo asohoke umugore ari kubura ndetse yari amubwiye ubitekerezeho kandi umenye ko ari ngiye kujya nishyura inzu ubwo amabwiriza n'amategeko muri inzu bigiye guhinduka kandi ibyo bizina byo kwivugisha ngo sheri simbiyero kubyubuka ibizina wanyitaga mu masaha y'igicuku rero umugabo agarutse nk'umuntu nyine uvuye mu gutembera cyangwa mu gushakishiriza izindi rengi cyangwa uzerera kuri porutaye bashyizeho indi ngufuri umuzamu nawe bari bamuhaye amabwiriza agomba kugenderaho nta gufungurira uyu mugabo tipe niyumvishaga ukuntu agiye kurara hanze yarahamagaye ibiranga ahamagara bamwe mu bajyama be iyi si yakwituruniyeho ngo bitaragukaranga bikigushakira ibirungo ariko hano twe twifuriza n'ibyiza n'imigisha amagambo burya ngo agira umumaro twaturira naho ibyiza gusa niba nawe udukunda muri comment igira icyo utubwira twe tugukunda kuri mu mabara yose imitima myinshi fire muri comment abo yahamagaraga bose bamwicagaho abenshi bari barabonye ko uyu mutipe yahuye na skendo ya yindi yo kuri televiziyo bamugendera kure nabo ngo bitazababaho n'abagore baba barababujije kuriya si umuntu n'igisimba imibu niyo yagombaga kumushyira ku murongo ariko umugore yari aryamye arimo kugona yategetse ngo bamuraze hanze nta mpamvu yo gutinda gutaha ngo ntagare wishyura inzu umunsi wakurikiyeho rero nibwo yinjiye mu nzu bamuraje hanze yari ananiwe akihagera abisobanura umugore ashaka yamuhaye ibipapuro bya divorce ngo umugabo abisinyeho bo bagomba gutandukana kandi kagomba kuva no muri iyi nzu ngo ntagariye ngo si wiyishyura tipe yarasabye ariko winyirukana ntawe kujya mfite uzi ukuntu Mebele amubwiye ibyo ntacyo niba ushaka gukomeza kuba hano ukahihambira ugomba kugendera ku mategeko y'urugo ku mategeko y'uwishyura inzu we dore ibintu bya mbere ugomba gukora ugomba kujya kuri polisi ukaripotinga ukavuga ko ikintu icyo ari cyo cyose kibi kizambaho ari we bazabanza kuza gufata ari we bizaba biturutseho ikindi ntabwo wemerewe kurara mu cyumba cy'umuntu wishyura inzu urajya mu kindi wajya munsi ya esikariye ibyo ntibikureba hano hari ibindi byumba njye ntibindeba kuko rero nzaba mugaburira n'ipantaro yawe cyangwa bogisa yashira nkaba nakugurira indi ntabwo uzicara gusa nk'umutako muri uru rugo ugomba gukura amaboko mu mufuka amasuku n'igihe wayakoraga ugomba kuzajya uyakora n'umuzamu ndamwirukana niwe uzajya udufungurira porutaye ubwo ngubwo sinzi uko nzakwita nakubwo uzaba uri house boy nzajya nkwishyura 190 k ku kwezi tipe se situwasiyo arimo urakeka ko afite ubushobozi bwo kubihakana akavuga ngo hoya ariko tipe mu mutima yashakaga no gusabiramo imbabazi yacishije make kugira ngo umugore amubabarire yagomba kwemera ako kazi ugomba kuva muri master bedroom bakivugana rero telefone y'umugabo yarahamagaye yari nyina uhamagara nyina w'umutipe ngo ararwaye ibibazo mbega byari byamubanye uruhuri ndetse nyina bamuciye amafaranga menshi muri ubwo burwayi bwe ryahabara mbega ryaramumagiye ariko mu mwuka uki bibimbwiye kuki utari wabimbwiye mbere ugibuza nko mu cyumweru cyashize kumva wari ubifite kuva kera nkumva ibyo bintu ko byo gutuma biguteza ikibazo uko wanabigenderamo ngo ngo ikizaba kizaba umwana wanjye niba ntacyo uhamarira umugore nibwo yagarutse rero ngo uracyari muri salon nakubwiye kujya gutangira akazi umugore agiye guhamagara ngo nabyemeye akazi nzagakora ngo nzagenda ku mategeko y'inzu yawe nta kibazo ngo kandi nakwibutsa ko ujya kubwira umuzamu ko ataha niwe ugiye kujya ugakora uwo mugore avuye mu kazi rero umugabo yaramwegereye uwo mugore asigaye agaruka yimyoza mbega nk'ababosi bose ngo mada ngo sheri umugore arakira ibyo bizira ntibikubije wowe ubu ngubu uri umuboshyi wo muri uru rugo ngiye kugushakira n'itaburiye ugomba kujya wambara na inifomu kugira ngo noneho bibone ko ibyo mvuga biri seriye umugabo ngo inifomu gute se ngo nzajya ngakora gutya ubwo niba utagashaka ukareke wumvire mu rugo kandi ugiye kujya unyita amabusha ndakugaburira ugahaga urabyumva ngo cyangwa madamu ngo cyangwa ma uranyumva umugore agasubiramo umugabo agomba kwemera ngo yego yego nde yego mabusha ngo ariko bebi ngo nako mabusha ngo mbabarira mama ararembye cyane nibwo abibwiye umugore we ko nyirabukwe arembye akeneye ko bamuvura vuba byihutirwa kandi njye nta kintu nibereyeho ubundi ngo uravuze ngo nyoko ararwaye none se igihe ibyo birandeba ko ari nyoko ni mama wamfashe nyine ntapfe izo ni responsabilite zawe we uvuze ko ari nyoko ntabwo ari mama ibyo rero byose
wibuke ko ugomba kujya kuri polisi gusinya ko nta kintu kigomba kuzambaho. Hanyuma wibuke ko ugomba kwambara uniforme, ariko shiri uniforme. Okay, ubwo mvira mu rugo rwo ntushaka amabwiriza yanjye. Umugabo yemeye kwambara uniforme ngakagihembwa na bya 190,000. Umugabo nibwo yatangiye amasuku, agateka, agakubura, akoza imodoka, agafungura portaye yijujuta, ariko mu mutima wenda icyo ashaka ni uko ngo umugore yamubabarira ngo yamaze kubona amakosa ye. Umugore nawe yisize insenda, ibyo bamukoreye ngo ni byinshi. Abo twari abanyagace ka mbere, utarakareba wakareba, nzanayishyiraho yose disi mwirebere. Uwo mugabo akajya mu cyumba agafata imyenda y'umugore akajyana kumesa. Umugabo yashaka kureba umugore muri mirewa, umugore akamureba ikijeje, umugabo akibwiriza we. Baravuga ngo iby'isi ni gatebe gatoki, niyo mpamvu gusenga biba bikenewe ngo itazatwituruniraho. Hano twifurizanya ibyiza gusa. Mbega bigeze umugore akoresha ijisho ikijisho, umugabo akamenya icyo umugore avuze akibwiriza. Umugore amanutse amaze kwikoraho nk'ababosikazi bose agiye jobu, ibyo umugabo yamubujije kera. Yakubitanye n'umugabo itera ijwi riyumvishe, iryo jwi n'ijwi nyabaki. Umugabo ngo n'ijwi ry'imashini imesa, ngo uri umusazi cyangwa uri muzima. Umugabo ngo ariko gisi nigeze nkubuza kumishisha imashini, ugenda bikubujije rero, ntuzongere gukoresha iriya mashini cyangwa nzayagukate. Umugabo ngo ariko ngo ariko ibiki, ngo iyi ni inzu yanjye, ni amategeko yanjye. Umugabo biramucanga. Obiora araza asanga umugabo ari mu kazi, arumirwa atangira kumugirira impuhwe nawe ubwe, akamwambura itaburiya ngo akore ibyo umugabo ari gukora, ndavuga muri umuntu w'umugabo. Umugabo akagaragara yoza imodoka ya bosi mabuja. Ejo bundi hashize sinti yari imodoka y'umugabo. Bosi yabatumye umugabo ku isoko akamunagira amafaranga, umugabo agasigara atoragura nk'imbwa. Umugore yamwihimuyeho ashaka no gukuba kangahe, umugabo akenda kurira. Umugabo yihebye noneho. Hari umunsi rero arimo kurwana no gukora amasuku. Obiora na Julia bari binjiye mu nzu. Tipe yarabasabye ngo aganire nabo, ngo agire icyo avugana nabo. Baregereye kugira ngo bicare bamwumve. Tipe yatangiye kubasobanurira ukuntu ubu ngubu bamerewe. Yarabasabye se ngiye ko gusaba imbabazi, ntacyo ntakoze, mwamunsabiye imbabazi koko. Dore nk'agakoryo kabayeho. Umugore yaraje asanga umugabo yicaye ku meza arimo ararya ibiryo. Umugore amuhagarara hejuru. Horisa, mereza icyo kiyiko. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Izi nyama ni zingahe Horisa? Agaciro k'ibintu aho bigeze urahazi. Uwo mugore nawe noneho yabaye nk'igisimba. Izi nyama ni zingahe? Ese asamaturori? Fungura iyo minwa, fungura iyo minwa. Harimo n'indi mu kanwa. Mu rugo rwanjye izi nyama zose ukazivugira ukazicara imbere. Mu rugo rw'umugore wawe uranze ko akora akazi, wowe urimo urarya inyama nk'udatekereza. Ese ko bari bakwirukanye iyo najya gushakisha akazi, izi nyama uri kuzirya gute? Uri kuzirya gutera ngasamasuzi rya samuzirya. Iyi mugabo byari bimucanze rero, byari bimurambiye noneho. Ariko ikibazo ufite ni iki? Ko nagusabye imbabazi, ko nahindutse, ngaho dore inyama zo reka nzikure mu kanwa. Njye nigeze nkubuza kurya, nigeze nkubwira kumeshesha intoki. Umuntu ngo yibagirwe ibibi yakoze disi. Ariko disi y'umugabo umenye yarahindutse. Wansabye gukubura, unsaba kwita amabusha, unsaba gukora n'ibindi byose, guhanagurira imodoka narabikoze, kunsaba guteka sinkeka, singiye nkora ku buzamu. Ni iki usigaje se nkore? Ipfa nyagasani, va ku isi. Ni iki usigaje gukora? Umugore yabaye igikoko, wanapfa we nyagasani. Yewe abantu bajya bahinduka, ariko Imana ngo igikure mu mutima we igashyiramo inyama disi. Abantu bajya batangira babanye neza, bakundanye, bagashakana neza, hakazi bya divorce. Hari ababa bageze kuri uru rwego, Imana igidutabara. Nibwo umugabo byamucanze rero ahamagaza abariya ka gakupure gato k'indoreresi, akabwira ibyo ari kunyuramo, ndetse ababwira ko yahindutse. Murumuna we yagiye kumuvugishiriza umugore wabo nyine asabira imbabazi grand frere. Umugore yaraje rero nibwo yasanze akavuga ngo ibyo uri kuvuga byose nabyumvishe. Umugore atangiye kwirukura avuga bagikundana, bagishakana, n'ukuntu byatangiye kuba. Umugabo arapfukama, bose bararira, umugabo asaba imbabazi. Umugore yagiye kumubabara, asenga, aramubabarira. Wapi umugore yabaye igisimba. Tipe n'ubundi yari yazinze ashaka kugenda, aramubwira ngo urugendo rwiza. Umugore yarazamutse nta n'impuhwe. Julia umwe washakiye akazi uyu mugore, umwe yirukanishije uyu mugabo, umwana w'umubakire shiri we petit frere we, yumvishe ari we bibabaje, yatangiye kwicuza icyatumye yirukanisha uyu mugabo. Aravuga ngo burya n'uyu mugore n'umwana mubi, mbese abantu tuzabagira gute? Aka gakupure gato k'indorerezi rero nako katangiye kurira. Mana yanjye, ubu se natwe bizagenda bityo? Ubu se nawe uzanyihindu? Ubundi ngo njyewe nzakoresha uko nshoboye, sinzakwabyozinga, sinzakubera umwana mubi. Uzabona ko wakoze amahitamo meza. Burya mu bashakana hari abashakana bakubaka bashaka kubaka, hari n'ababa bari mu bikino. Iyo muje mu mikino, Satani abona inzira akabasenyera. Aka gakupure gato k'indororezi ko kari gakuyemo isomo. Ariko uyu mukobwa, iki cyana cy'umubakire cyari kicujije impamvu, kivanze mu bitakireba. Uyu mugabo disi arababaje, ariko n'umugore arababaje, bose bafite ibikomere byo ku mutima. Guhura n'umuntu nk'uyu rero ngo uramugira shiri, usanga gifite ibikomere disi. Imana ibatabare n'abameze nk'aba bose. Nizera ko iyi filime hari inyigisho ukuyemo. Filime z'aha haba harimo inyigisho. Niba hari icyo ukuyemo,
gira icyo umbwira muri comment. Kandi aho ngaho karibu ngiyo. Peace and love. Peace out.